Reka nkwifurize ibyiza, dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeza kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya tuje kubagezaho uburyo wakoresha kugira ngo yivure, kugira mu ntoki hakomeye wikoresheje imiti wikoreye. Mbese ni bya bintu wakora kugira ngo ubashe gukira, kugira mu biganza hakomeye utabashije kujya kwa muganga. Ni imiti wakora uri mu rugo ukaba wabivanga kandi bigakora. Gukomera mu ntoki rero biterwa n'impamvu zitandukanye, zirimo ubukonje bukabije, izuba ryinshi, guhoza intoki mu mazi, ibinyabutabire runaka, koga muri pisine zirimo korore nyinshi, n'ibindi binyuranye birimo n'uburwayi runaka. Mu bikorwa byacu bya buri munsi, usanga intoki ari cyo gice cy'umubiri wacu dukoresha cyane. Muri uko gukoresha intoki, usanga bamwe batazitaho, abandi bakazitaho mu buryo ubwo ari bwo bwose, ariko ingaruka zigera bitewe mu no kutazitaho ni kwa kugira mu ntoki zikomeye rero. Inkuru nziza rero twabasangiza ni uko nawe ubwawe wakwikorera imiti inyuranye yagufasha kwivura mu ntoki zikomeye. Twe nk'imvano y'ibyakugirira akamaro nibyo tuje kukugezaho. Muri byinshi turakugezaho rero, wahitamo ibikunogeye cyangwa ibitaguhenda kugira ngo ube wakwivura gukomera mu ntoki. Icya mbere ushobora kwifashisha ni ingano. Ingano nazo ziri mu bintu bifasha kugira mu kiganza horoshye. Biterwa n'uko zirimo proteine zinyuranye zirinda umubiri gutakaza amazi no kugahora uhehereye. Uko ubigenza, uvanga ibyiko bibiri binini by'ifu y'ingano, no kuvuga ari katari ifu y'ifarini, ahubwo ni ifu baseye mu ngano atari ifarini yavuye mu ruganda. Ukavangamo akayiko gato k'ubuki n'amazi make maze bikaba igipondo. Ubishatse wakongeramo n'umuto w'indimu kandi. Hangahe iyo urangije, ubisiga mu kiganza n'intoki usigiriza umeze nk'uri guhoma. Byiza cyane, ubirekeraho iminota 10 noneho kanakaraba amazi ashyushye. Ubikora rimwe mu cyumweru, nyuma yaho wibonera impinduka nziza. Ikindi ushobora kwifashisha kandi ni amavuta ya kokowa cyangwa coconut oil. Muri amavuta habamo aside z'ibinure zikaba nziza ku ruhu rwumagaye, harimo no kurinda gukomera mu ntoki. Ikindi nuko aya mavuta arinda uruhu imirasire mibi y'izuba azwi nka rayon ultraviolet. Aya mavuta uyisiga ari akazu yaze usigiriza mu biganza byibura iminota nk'itanu mbere yo kuryama. Iyo urangije wambara uturinda ntoki ijoro ryose, noneho ukabikora buri munsi kugeza ubonye umusaruro ahita akora nta kabuza. Ikindi kintu wakwifashisha kandi kugira ngo wirinde kugira mu ntoki hakomeye ni urukoko rw'amata y'inka. Urukoko rw'amata rukungahaye ku binure ndetse ni rwiza mu kwisiga muri rusange umubiri wose. Akarusho ni uko acide lactique dusangamo irwanya ku uruhu rwasaduka no kuringaniza igipimo cya pH mu ruhu. Ndetse aya mavuta y'inka kuyisiga kundu twite birinda kuzana amaribori no gucubuka nyuma yo kubyara. Uko bigenda, isigura urukoko rw'amavuta rukiri rushyashya cyangwa se amavuta bakimara gucunda ukabirekeraho iminota 10. Nyuma ugakaraba amazi y'akazu yaze ukabikora buri munsi kugeza igisubizo kibonetse. Ikindi ushobora kwifashisha kandi ni ubuki mu kwirinda kugira mu ntoki hakomeye. Ubusanzwe ubuki butuma uruhu rworoha ndetse burimo ibisohora imyanda mu mubiri, birwanya bagiteri kandi bunatuma ubuhehere bumara igihe bukanarinda uruhu gusaza. Uko ubigenza, usigiriza ubuki mu ntoki ukaburekeraho byibura iminota 10. Nyuma ugakaraba amazi y'akazu yaze ukabikora byibura kabiri ku munsi. Ushobora kandi kuvanga ubuki na glycerine ku gipimo kingana, nabyo ukabisigaho ukabirekeraho iminota 10, noneho ukabikaraba n'amazi y'akazu yaze. Gusa hano byiza ni ukubikora rimwe ku munsi. Wanavanga kandi ibitonyanga bike by'indimu n'amavuta ya elayo n'utuyiko tubiri duto tw'ubuki ukabyisiga noneho byamara kuma ugakaraba amazi ashyushye. Ndetse byo ukabikora byibura kabiri cyangwa gatatu mu cyumweru. Ikindi kintu ushobora kwifashisha kandi kugira ngo wirinde kugira mu biganza hakomeye ni igikakarubamba. Kuri ubu usanga amavuta yo kwisiga menshi avangwamo mu gushongi w'igikakarubamba. Ni uko kivura byinshi nk'uko twabibonye mu nkuru yacu yatambutse. Kiba kirimo ibitera umubiri guhehera no koroha no guhorana itoto. Ahangaha ngo ukata igikakarubamba ugakuramo umushongi, umushongi ukawisiga mu ntoki usigiriza. Ukabirekeraho iminota hagati y'icumi na cumi n'itanu, nyuma ukabikaraba n'amazi y'akazu yazi. Ukabikora hagati ya rimwe na kabiri ku munsi. Ikindi wakwifashisha kandi wivure kugira mu ntoki hakomeye ni umutobe w'indimu. Uzwiho gusukura uruhu no gutuma rworoha, ibi bikaba byagufasha kwirinda gukomera mu ntoki. Gusa hano ntabwo ari byiza kuwukoresha wonyine. Uvanga ubuki, umutobe w'indimu na bicarbonate ku gipimo kingana.
urwo ruvange ukarusiga mu ntoki ukora massage byibuze umunota, noneho ukarindira iminota 5 igashira ukabona kubikaraba n'amazi ashyushye. Ukabikora byibuze kabiri mu cyumweru, nta kabuza ingaruka nziza iragaragara. Ushobora nanone kuvanga umutobe w'indimu imwe n'ikiyiko cy'ubuki ukabishyira mu mazi y'akazu yaze, ugashyiramo ibiganza bikamaramo iminota 10. Nyuma ukihanagura ukisiga amavuta arimo vitamine E cyangwa se amavuta ya elayo. Ibi ngibi nabyo bikora hagati ya 2 na 3 mu cyumweru. Ikindi wakwifashisha kandi ni yawurute. Yawurute nka kimwe mu bikomoka ku mata nayizweho gutuma uruhu ruhehera kandi rukaba rwiza. Kuba harimo acide lactique nabyo bifasha gusukura uruhu no kuvanaho uturemangingo twapfuye. Nkaba ngo ufata ikiko cya yawurute ikiri cyashya ukakisiga mu ntoki ukora massage mu gihe cy'iminota 5. Ubirekeraho iminota 10 noneho ukabikaraba n'amazi ashyushye. Ubikora buri munsi cyangwa se ukajya wirenza umunsi umwe, nabwo umusaruro uragaragara nta kabuza. Ikindi kintu wakwifashisha kandi mu kwirinda kugira mu ntoki hakomeye ni umuneke uhiye cyane. Nubwo tuvuze umuneke uhiye cyane, ntabwo ari ukuvuga umuneke waboze. Akomeye bavuga ngo sogokura ryo haboze. Uretse umuneke kandi kurinda gukomera mu ntoki, unarwanya iminkanyari ku ruhu muri rusange. Ufata umuneke ukabusya, none icyo gipondo ukagisiga mu ntoki ukabirekeraho iminota 30. Ugakaraba n'amazi y'akazu yaze, ukihanagura ukisiga amavuta asanzwe. Nanone ushobora gufata igice cy'umuneke, ubuki buke, n'utuvuta duke twa elayo, none icyo gipondo ukakisiga kikamuraho hagati y'iminota 15 na 20. Nyuma, ugakaraba n'amazi y'akazu yaze, ukinyugurisha akonje kugira ngo ugumane ubuhehere. Hano, ntiwirirwa wisiga amavuta, ahubwo urabyihorera. Nanone kandi hano ku muneke bitwakubwira gushobora kubikora byibuze rimwe mu cyumweru cyangwa kabiri. Ikindi ushobora kwifashisha ngo wirinde kugira mu ntoki hakomeye harimo avoka. N'ubusanzwe avoka ni urubuto rwuzuye amavuta na za vitamine zitandukanye nka vitamine A, vitamine E na vitamine C. Zizwiho kuba nziza mu gutuma umuntu agira uruhu runoze, ndetse zinafasha kugira mu ntoki horohereye bikanazirinda kugaragara nk'izishaje. Uvanga igisate cya avoka ihiye neza n'ikiyiko cy'ubuki ukabisiga mu ntoki bikamaraho iminota 10, noneho ukabikaraba n'amazi akonje. Ubikora byibura rimwe mu minsi 2. Nyuma yo gukoresha kandi amavuta ya avoka, wanagura cyangwa ukayikorera ukajya wisiga mu ntoki mbere yuko ujya muri dushe. Angaho nanone ushobora gukoresha amavuta ya avoka waguze cyangwa wikoreye ukajya wisiga mu ntoki mbere yo kujya gukaraba. Mu gukaraba kandi ni byiza kujya wirinda isabune imeze nk'ikoboro uruhu kubera yuko yakwangiriza. Nanone si byiza cyane gukoresha imashini zagenewe kumutsa intoki nyuma yo gukaraba, ahubwo ihanaguze igitambaro nibyo byiza. Mu gihe uri gukora akazi gashobora gutuma intoki zangirika kandi kwambara uturinda ntoki cyangwa ga nibyo byiza, kandi byaba byiza tukaba dukoze muri koto kubera yuko turinda intoki zawe kuba zakwangirika. Kandi nanone buri cyumweru gukaraba intoki uhakuba akantu gatuma uturemangingo dushaje tuvaho ni byiza cyane, ariko kirinda kuhakobora. Mu gihe ukora siporo yo guterura ni byiza kwambara uturinda ntoki dukomeye kugira ngo tudatuma intoki zihagomeya gukomera. Kandi nanone mu gihe cy'ubukonje bwinshi kwambara uturinda ntoki dukoze muri koto wajya no kuryama ukaturarana ni ikintu cy'ingenzi cyane cyagufasha mu kwirinda kugira mu ntoki hakomeye. Kunywa amazi ahagije buri munsi no kwikorera massage intoki wifashishije ikiganza mu gihe cy'iminota 10 kugira ngo amaraso atembere neza nabyo ni ikintu cyagufasha cyane. Nanone kandi ukanirinda gukaraba mu ntoki amazi akonje cyane cyangwa ashyushye cyane. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, twari turi kubagezaho ibintu bikomeye wakora kugira ngo wivure kugira mu ntoki hakomeye. Twabonye ko ushobora kwifashisha amavuta ya elayo, ukifashisha ingano, ukifashisha amavuta ya kokowa cyangwa coconut oil, ukifashisha ubuki, ukifashisha urukoko rw'amata cyangwa amavuta y'inka, ukifashisha igikakarubamba, ukifashisha umutobe w'indimu, yawurute, imineke se cyangwa avoka. Ibi byose ni ibintu wakwikoreramo imiti yagufasha kwivura kugira mu ntoki hakomeye nk'uko twabireberaga hamwe. Tubifurije rero kugira ubuzima bwiza, tunabifurije gukomeza gukurikira ibiganiro tubagezaho mu buzima bwa buri munsi. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.